Kazo makuru ku buryo burambuye na makuru mugiye kugezwaho nanjye Habimana Abdiwe, amakuru agaragiwe na François Hirwa. Ikaze makuru yo muri ijoro tubabwire ko Perezida Paul Kagame yagaragaje ko ibihugu byinshi uzumva binenga politiki z'ibindi bihugu, ariko akenshi ibyo bitajya byihanganira abashobora kwivanga mu yabyo. Yabigarutseho mu kiganiro yagiranye n'urwego rw'igihugu rw'igihugu cy'itangazamakuru cyabaye kuri uyu wa mbere. Ni kenshi ibihugu byo mu burengerazuba bw'isi biba bishaka kwivanga cyane muri politiki y'ibihugu, cyane cyane ya Afurika, bikanarenga bikivanga mu matora yabyo byitwaje ugukomera kwabyo. Bigeraho usanga Afurika n'ibindi bihugu bikiri mu nzira y'amajyambere bisa nk'ibifitiye ideni ritarangira rya demokarasi, cyangwa ibyo bihugu byo mu burengerazuba ugasanga ni nk'aho bishinzwe kurinda iyo demokarasi. Perezida Kagame yavuze ko nubwo bakora ibyo bo ubwabo bafite amategeko akomeye, ndetse bavuga ko badashaka uwo ari we wese wakwivanga muri politiki yabyo. Perezida Kagame yavuze ko demokarasi ijyanye n'uburenganzira bwo kwihitiramo, nta hantu na hamwe yigeze yumva demokarasi yaba yaragenze neza binyuze mu gukoresha amahame abantu bategetswe n'abandi. Umukuru w'igihugu yavuze ko nabo bashaka kuzamura ngo bari imbere mu gihugu ari abantu bo bihitiyemo, ndetse ntabwo ari abatoranyijwe n'Abanyarwanda. Yavuze ko abo bantu iwabo bafite amategeko akomeye, aho bavuga ko ntawe bashaka wivanga muri politiki yabo. Nugira icyo uvuga kuri politiki yabo ngo yinenga, bazakwica, ariko bakumva ko bakwivanga muri politiki y'abandi. Yatanze urugero rw'ibihugu bimwe bifunga ibinyamakuru bitandukanye bizizwa ko bikoreshwa n'ibihugu bitumvikana nabyo. Aha Perezida Kagame yagaragaje ko atumva neza aho ibyo bihugu bikura uburenganzira bwo kwivanga muri politiki y'abandi, nyamara byo bidashaka uwabigenza gutyo. Yashimangiye ko muri ibyo bihugu uzasanga kugira ngo umuntu atsinde hamwe na hamwe bishingira ku mafaranga yakusanyijwe y'inkunga, aho demokarasi yabaye ishingiye ku mafaranga. Naho mu yandi makuru tubabwire ko Minisiteri y'Uburezi yatangije ibizamini ngiro bya Leta isoza amashuri yisumbuye by'umwaka w'amashuri wa 2023-2024. Iyi minisiteri yavuze ko iki kizamini ngiro ari ingirakamaro ngo kuko umunyeshuri utagitsinze nibura ku manota 70 bifatwa nk'aho yatsinzwe. Kwigira isa tugeze inkuru ku buryo burambuye. Mu kigo St Joseph Integrated College i Nyamirambo mu mujyi wa Kigali niho hatangirijwe ibizamini ngiro bya Leta bisoza amashuri yisumbuye ku biga imyuga n'ubumenyi ngiro no mu bitaro bya Rwamagana ku ruhande rw'abiga ubuforomo. Umuyobozi mukuru w'ikigo cy'igihugu gishinzwe ibizamini n'ubugenzuzi bw'amashuri NESA, Dr Bernard Bahati, arasobanura imiterere y'iki kizamini. Ni isuzuma abanyeshuri bakora, ariko bakabikora mu buryo bakoresha amaboko yabo mu buryo ngiro atari ukwandika. Yego, naho hazamo kwandika mu gusubiza ibibazo na bimwe, ariko reka nguhe nk'urugero. Umunyeshuri wiga automobile technology, ni ukuvuga ngo iki kizamini ngiro agiye gukora, aragenda baba barateguye isuzuma, wenda bafate moteri y'imodoka bagira ibyuma bavanamo babishyire hariya, bamusabe ko yakongera kubiteranya cyangwa se babiteranye nabi, bamusaba kugira ngo bishwanyaguze yongera biteranye. Niho isuzuma ngiro rizira. Abanyeshuri barimo Ishimwe Belize na Jiburire Irakoze ni bamwe mu bakoze ibizamini ngiro bisoza amashuri yisumbuye bahisemo ishami ryo kubarura ubutaka. Baravuga kuko bize bibemerera kuzatsinda imikoro ngiro. Twiteguye nyine neza nk'abanyeshuri, abarimu bacu baradufashije dusubiramo neza, kandi ibisabwa byose babidusobanuriye nk'ibyo tugomba gukoresha. Ubu nta kibazo twe turiteguye n'abanyeshuri. Adufasha twigisha mu gukora pratike, dupima ubutaka n'ibindi bijyanye nabyo, pima imihanda. Twaritoje, twakoze amapratike menshi, baradusobanurira. Umwarimu wacu yaradufashije atwereka byose ibyangombwa tugomba gukoresha
nko kugabanya ibibanza bariteje bihagije tugomba kwerekana umusaruro w'ibibakoze tumaze iminsi dukora. Dr. Bernard Bahati umuyobozi mukuru w'ikigo cy'igihugu gishinzwe ibizamini n'ubugenzuzi bw'amashuri NESA nanone avuga ko iki kizamini ari ingirakamaro kuko iyo umunyeshuri atagitsinze nibura ku manota 70% bifatwa ko yatsinzwe. Ni ingenzi cyane ndetse ndagira ngo mbabwire ko muri ayo masomo mboneza mwuga dutanga iyo umunyeshuri atayatsinze yatatsinze kino kizamini bari gukora ubu ngubu nabwo akagitsinda ku manota yo hejuru no kuvuga guhera kuri 70% ntabwo tumuha certificate kuko mu byukuri icyabategerejweho kujya gukora nagera ku isoko ry'umurimo agomba kukigaragaza. Ntabwo umwana yatsindwa clinical attachment byo bakora ntabwo bamuha iki kizamini niba harimo kuvura n'ibindi bijyanye n'ubuganga hamanga bitsindwe hanyuma urengeho umuhe impamyabumenyi rwose ni message dutanga ni ikizamini dukomeraho cyane kuko icy'ingenzi muri bo nubwo bumenyi ngiro no kurusha cyane abura bumenyi bw'ubundi baba barize mu bitabo. Ministeri y'uburezi yerekana ko ibi bizamini bizakorwa n'abanyeshuri biga mu mashuri yisumbuye ya technique imyuga n'ubumenyi ngiro basaga 26,000 barimo abakobwa basaga 11,000 n'abahungu basaga 14,000. Aba bose biga mu bigo by'amashuri bigera kuri 330 mu Rwanda hose. Kwigira Isa Flash mu mujyi wa Kigali. Arakoze cyane naho muyandi makuru tubabwire ku kigo cy'igihugu kibarurishya mibare cyagaragaje ko ubushobozi bw'inzego zitandukanye bwo gusesengura amakuru akubiye mu ibarurishya mibare ry'igihugu no kuyifashisha mu igenamigambi bitaragera ku gipimo cyifuzwa byagarutsweho mu biganiro byahuje inzego za leta n'izi by'abafatanya bikorwa bayo. Daniel Akiwizimana tugeze inkuru ku buryo burambuye. Buri mwaka ikigo cy'igihugu kibarurisha mibare gihura n'abafatanya bikorwa ba leta y'u Rwanda harebwa intambwe iterwa mu gukora igenamigambi rishingiye ku ibarurisha mibare ry'igihugu. Mu nama yateguwe n'ikigo cy'igihugu kibarurisha mibare ku bufatanye n'umuryango w'umwe bw'Uburayi hagaragajwe ko nubwo inzego zitandukanye hari intambwe zateye mu gukora igenamigambi rishingiye ku ibarurisha mibare ngo hari byinshi bigikeneye gukorwa. Ivan Murenzi ni umuyobozi mukuru w'ikigo cy'igihugu kibarurisha mibare. Hari intambwe nziza tumaze kugeraho ariko tubona ko hakiri urugendo. Urugendo rujyana no kuvuga ngo iyo dutangaje makuru ku murimo employment and unemployment bivuze iki? Kuko iyo mibare ibigaragaza kuri national level ikagaragaza by sector muri agriculture biteye bite ikagaragaza by segments of population by gender by youth ibyo bivuze iki? Bivuze iki noneho byakwifashishwa gute abakora operation plans muri leta no mu zindi private sector aya makuru avuze iki? Aho rero aho turabona ko tufite akazi ka imbere haza kuvuga ngo abantu bashobore kuba sensitize bumve ko aya makuru bayifashisha birenze ayo tuba twatangaje. Buriya tuba dufite data sets nyinshi zo dufite kuri website zacu bagiyemo bakora irindi sesengura ryongera ku byo tuba twatangaje. Ikigo cy'igihugu kibarurisha mibare kigaragaza ko ubuhakenewe ikoranabuhanga rifasha mu gusakaza mu buryo bworoshye amakuru atangwa n'ibarurisha mibare ry'igihugu no gufasha abantu mu ngeri zinyuranye kuyasobanukirwa. Byonyine niyo utekereje kuna amakuru abantu bayageraho hari ikoranabuhanga ryoroshya artificial intelligence kuntu ishobora kukorohereza kuba wasakinga amakuru ukayabona vuba utagombye gukirika henshi kuri website ushakisha ukabura report. Ibyo ni iby'ingenzi. Technology mu gutuma amakuru yoroha kuyabona, technology mu kongera ku makuru yo twakusanyaga, urugero utekereje nk'ubuhinzi yego tubohereza abantu bagakusanya amakuru bakamenya ukuntu ubuhinzi bwagenze umusaruro wavuyemo. Ariko aho tugeze hari ibyo twita satellite image analysis aho ureba satellite images ukaza analyzing ukamenya ukuntu ibihe byagiye bihinduka bishobora kugira n'ingaruka ku buhinzi bwagenze. So ni ukongera technology analysis big data science mu byo twakoraga gufasha abantu gusobanukirwa amakuru yo dutangaza no kongera capacity y'abantu baba analysts bari mu bigo bya leta kugira ngo bashobore gukora indi analyse irenze n'izo tuba twakoze. Kuri ubu guverinoma y'u Rwanda igaragaza kunyurwa n'uburyo buri ngeri yose y'ubuzima bw'igihugu ifite amakuru ashingiye ku ibarurisha mibare. Daniel Hakizimana, Flash TV. Naho
Umugenzi wacu Danton Gasigwa yakurikiranye inkuru aho Leta y'u Rwanda yasinyanye amasezerano y'impano ya miliyari 16.7 amafaranga y'u Rwanda rwayihawe n'igihugu cya Luxembourg. Minisitiri w'imari n'igenamigambi akaba ari we washyize umukono kuri aya masezerano agamije gufatanya mu mushinga wiswe Sphere, umushinga ugamije kubungabunga amashyamba imbaraga zisubira mu rwego rwo gufasha abaturage kudahura n'ingaruka zo guhindagurika kw'ikirere n'ibindi. Yusuf Murangwa, minisitiri muri iyi minisiteri, aravuga byinshi kuri aya masezerano. No gushyigikira gahunda zo kubungabunga ibidukikije cyane cyane mu gutera amashyamba. Rero uyu munsi dusinye icyo bita cooperation agreement, amasezerano y'inkunga miliyoni 12 z'amayero zingana hafi na miliyari 16.7 by'amafaranga y'u Rwanda. Aya mafaranga azadufasha mu gutera amashyamba cyane cyane, ariko no mu yindi mishinga igamije gukoresha neza ibituruka ku mashyamba cyane cyane mu bijyanye no gukoresha inkwi n'amakara n'ibindi bijyanye nabyo. Rero biradushimishije cyane kubera ko hari hashize igihe tudafite imishinga myinshi n'igihugu cya Luxembourg, ariko ubu ngubu tongeye gufatanya, ariko dufite n'ibindi turimo gutegura tuzafatanya cyane cyane bijyanye na Kigali International Financial Center n'indi mishinga ijyanye n'uburezi cyane cyane mu burezi wa tekinike wa TVET, mu buhinzi no gufasha imishinga ifasha abatishoboye. Iyi mishinga yose dufitanye n'igihugu cya Luxembourg kandi turumva ko ari imishinga myiza cyane. Murakoze. Mugenzi wacu Danton Gasigwa aracyari kutunganya iraza kubageraho mu buryo burambuye mu makuru ataha. Naho handi makuru tuyakomereze mu ntara y'Amajyaruguru mu karere ka Musanze, aho bamwe mu batuye mu kagari Kagaruka murenge wa Musanze akarere ka Musanze baravuga ko kwicungira umutekano byamaze kubakengera ku buryo batakwemera uwaza aje kubasenyera ibyiza n'umutekano bagezeho babikesha umukuru w'igihugu Perezida Paul Kagame. Minisitiri w'ingabo z'u Rwanda we ubwo aheruka gusura abatuye akarere ka Musanze yabibukije ko ubufatanye bw'inzego z'umutekano n'abaturage ariryo pfundo ry'umutekano utajegajega. Amasonorera tugeze inkuru ku buryo burambuye. Iyo yaje ntitangira amakuru kugisha nta n'umuntu ushobora kuza kurara mu mudugudu umuturage ntabwo byamukundira atamuzi. Ni abatuye mu mudugudu wa Kanyaminaba mu kagari ka Garuka mu murenge wa Musanze ho mu karere ka Musanze. Bamwe mu batuye muri aka gace kari mu ntanze za parike y'igihugu y'Ibirunga bavuga ko bamaze gusobanukirwa ndetse no gucengerwa no kwicungira umutekano ku buryo nta waza gusenya ibyiza bagezeho ndetse n'umutekano ngo bamwemerere ko yinjira mu mudugudu batuyemo. Abaturage tuzi icyo dushaka n'icyo twifuza kubera ko twebwe twamaze gusobanukirwa, abaturage dufatanye n'ingabo z'u Rwanda kandi dutangiye amakuru ku gihe. Twicungira amarondo, turara ku marondo, iyo tubonye ikintu kidasanzwe duhita tumenyesha inzego z'umutekano, bamutwara sibo, bamudugudu, abashinzwe umutekano mu mudugudu mu murenge, bose duhita dufatanya mbese. Turi ubumwe bukomeranyije. Ubwo uwo nguwo wasubiza amahirwe mu isi? Ntabwo byashoboka. Rwose nta hantu yamenera, ntawe yanyura, abaturage turi umwe, twarasobanukiwe, nta n'umuturage. Iyo umuntu abonye akantu nubwo kaba kadasanzwe, nta n'umuntu ushobora kuza kurara mu mudugudu umuturage ntabwo byamukundira atamuzi, ahita atanga amakuru kushinzwe umutekano mu mudugudu. Tubonye umuntu mu mudugudu udasanzwe tutazi, dutangira amakuru ku gihe, tukavuga tuti uyu muntu ntabwo tumuzi, tukamenyesha inzego zishinzwe umutekano zikamubaza amakuru aho yaturutse. Naho ubu muradatiye namwe kwicungira umutekano? Ubu kwicungira umutekano nta kibazo. Kwicungira umutekano rero yamaze kuducengera 100% ariko ku buryo waturuka no hanze ukatubwira tukwemerere ko nta bintu uje kutugezaho abusha kudusenyera umutekano twagizwe n'umukuru w'igihugu. Mubigenza mute se nk'uwo nguwo yaje mwabigira? Iyo yaje ntitangira amakuru ku gihe, nimba yaje mu isibo yanjye ndagenda nkabyira uwo duturanye inzu ku yindi. Hano hari umuntu
waje tari kumenya neza ariko ari kuvuga amagambo aterekeranye ndagira unawuze umurebe. Ministre w'ingabo z'u Rwanda Juvenal Marizamonda ubwo aheruka gusura aka karere ka Musanze akaganiriza abatuye muri aka karere by'umwihariko abo mu mirenge ya Musanze na Nyange, yabibukije ko ubufatanye bw'inzego z'umutekano n'abaturage ari ryo pfundo ry'umutekano utajegajega. Kera twajyaga tugira twicara abantu bagatangira ngo turi buryame twaratugendagenda buri mu kubera twabaga dufite umukuru w'abakota rusinzire kubera ababaye hano mu gihe cy'abacyageze murakizi ababaye hano n'ejo bundi abantu mu myaka nk'ibiri ishize abantu bari bambuka hakurya bakaza kudumbanyiza umutekano. Mwabonye ko ikintu cy'umutekano iyo uhungabanye bigira ingaruka ku bantu bose. Niyo mpamvu twafashe iya mbere kuvuga ngo reka twubake umutekano utajegajega dufatanyije n'abaturage bacu. Ubwo bufatanye rero ntituzahwema kubashimira, tuzakomeza tubushime kandi tubwubake, ndetse tujye tunagira n'igihe tugarukiye kuri tere hano tufatanye mu bikorwa tuvuga ngo mureke twishimire ko ubu bufatanye bwacu bwabyaye umusaruro. Muri rusange abatuye muri uyu murenge wa Musanze ndetse no mu yindi mirenge ihana imbibi na parike y'igihugu y'Ibirunga bashimangira ko amarondo y'umwuga ndetse no gutangira amakuru ku gihe aricyo bakomeje gushyira imbere mu rwego rwo gusigasira ibyiza ndetse n'umutekano bafite kugeza ubu. Umuhoza Honore, Flash TV, mu karere ka Musanze mu majyaruguru y'u Rwanda. Andi makuru cyakomereze mu mujyi wa Kigali mu karere ka Gasabo murenge wa Kinyinyaho. Bamwe mu bakora umwuga wo gutwara abantu n'ibintu ku magare mu murenge wa Kinyinya akarere ka Gasabo barataka guhohoterwa iyo batwaye abantu mu yindi mirenge bahana imbibi, ngo kuko iyo bahageze ngo bakibwa amande ya hato na hato abandi amagare yabo akaba yafatirwa. Ubuyobozi burabivugaho iki? Danton Gasigwa tugeze inkuru ku buryo burambo. Hari abanyonzi bacu bageze kuri batandatu bafashwe bafatwa bafite ibyangombwa. Ni bamwe mu bakora umwuga wo gutwara abantu n'ibintu ku magare bazwi ku izina ry'abanyonzi. Kuva mu isantere ya Kagugu werekeza i Gasanze n'umuhanda usangamo umubare utari muto w'abakora uyu mwuga. Ariko ntibavuga rumwe kuko basa n'abadahuza n'abi Kagugu kuko basa n'abahora bahanganye nyamara basangiye uyu muhanda. Dore nk'ubu ngo umunyonzi uvuye i Gasanze akazana umugenzi Kagugu ngo abanyonzi b'i Kagugu ntiyapfa kubava mu nzara batamuciye amafaranga yabyanga igare rigafatirwa. Ibintu b'i Kagugu bavuga ko babaca amande y'akajagari baza guteza muri iyi santre. Ukuntu byaje kugenda bagiye baza bagakora amakosa yo kuza kutwambika isura mbi turabafata tukabafatira mu makosa. Noneho bo bamaze kubona ko turi kubafata umuyobozi wabo abura ahantu ahera. Umuntu akaza agakoreramo atwara umugenzi atanasora na tutazi niba na yanasoze biba ari ikibazo. Ariko bo icyo twebwe tudakunda cyangwa se tutashaka ko bibakoramo hano ni ukuza guteza akavuyo mu muhanda bikitirirwa twebwe. Ibi ngo bituma ab'i Gasanze nabo bajya kubategera mu mayira nabo bakabambura amagare abandi bagacibwa amande ngo atanafite ubusobanuro. Ibintu ngo bibahoza mu mpaka za hato na hato ndetse no guterana amagambo uko bahuriye mu muhanda. Arenga umurenge wa Nduba aza muri Kinyinya, aje muri Kinyinya aza gukuramo amagare. Magare umuntu itwaye umugenzi atageze no mu murenge wa Nduba akamukura ku igare akarinarimukuraho nabi. Hari abanyonzi bacu bageze kuri batandatu bafashwe bafatwa bafite ibyangombwa, bafatwa bafite jire y'akazi bari mu kazi batagiye no muri Nduba bafatirwa aho ngaho ku kiraro barabatwara. Harimo n'abayobozi bacu bageze kuri babiri kugira ngo bihumure. Okay, ahantu bibangamiye niba mfashe amafaranga yanjye ngo ngiye gukora umwuga w'ubunyonzi ugasanga harimo imbogamizi umuntu nabifite mu nshingano akaza kumbangamira. Iki kintu rero mwadushakira ubutabera kugira ngo dukore umwuga wacu neza tutabangamiranye. Birasa naho ari ikibazo gishingiye ku micungire y'amashyirahamwe abanyonzi bahuriramo kuko harimo nagaragaza ibyangombwa bitavugwaho rumwe. Ubuyobozi muri uyu murenge wa Kinyinya ntacyo buravuga kuri iyi nkuru. Gusa Uwizeye Imana Rora umwe mu bayobozi ba koperative zivugwa muri iki kibazo ngo kimwe mu bitiza umurindi ubukana bw'iki kibazo ngo nuko badahabwa aho baparika hahagije hakaba na koperative zitoneshwa kurusha izindi. Twifuza turasaba yuko icyangombwa twahawe na RDB cyahabwa agaciro tukahabwaho duparika.
Mwango ibitere aho kavuye wa mugani no kubura mu parika? Yego, kubera ko mwibarwa twawe n'umurenge wa Kinyinya batubwiye yuko hari abantu bakora ibikorwa n'ibyo dukora. Ibindi tuzavumbura ku isi ni iyihe batwereka nk'abayobozi. Nimba ari ibyo dukora, batanga serivisi nziza nk'uko ari koperative no kutanga serivisi nziza, buri wese munyarwanda ayisange azashaka. Na mubare wa nyawugaragaza abakora uyu mwuga wo gutwara abantu ku magare, gusa ntawahakana ko ari umwuga utunze umubare munini w'ab'igitsina gabo muri uyu mujyi wa Kigali, ukaba n'umwuga wakunze kumvikana mu ruhuri rw'ibibazo birimo guteza impanuka za hato na hato, urugomo, kwiba imitwaro y'abagenzi, ibibazo bitanga ihurizo ku bafite uyu mwuga mu nshingano. D'Antoni Gasigwa, Flash TV. Rakoze cyane, dusubire mu ntara y'Amajyaruguru mu karere ka Musanze, aho bamwe mu baturage batuye mu karere ka Musanze barishimira isoko rigezweho bari kubakirwa mu mujyi rwagati, kuko rizakemura byinshi birimo gucururiza aheza. Ubuyobozi bw'akarere ka Musanze buravuga ko bufatanyije n'ikigo cy'Ububiligi gishinzwe iterambere INABER bubatse iri soko, bagasaba abaturage kwitegura kuzaribyaza umusaruro. Teogene Shimimana tugeze inkuru ku buryo burambuye. Mbere wasangaga twari turifite ariko ntabwo ryari ryubatse nk'iri ngiri, kuko ryo ryari nko hasi gutya ritageretse no hejuru. Imirimo irarimbanyije mu kubaka isoko rya Musanze riri mu mujyi rwagati. Ni isoko ry'ibiribwa ryatangiye kubakwa muri Mutarama uyu mwaka, ryubatswe na Leta y'u Rwanda binyuze muri RODA batewe inkunga n'ikigo cy'Ububiligi gishinzwe iterambere INABER. Abiteguye kuzaganira isoko baragereranya n'iryo bari bafite mbere. Rero icyo gihe hari hariho nk'ubu bashyizeho izi nzugi z'ibyuma, mbere hari hariho inzugi z'ibibaho. Ubwo rero wasangaga hari igihe wabaga wabika nk'ikintu cyawe ugasanga wenda bakuyeho nk'akabaho bakaba bakwiba, ariko ubu ngubu ndabona bashyizeho inzugi nziza, ndabona ari byiza cyane. Ku isoko ryari rimeze mbere ntabwo ryari rimeze neza, ntabwo ryubatse neza, mbese ntabwo ryari kuri gahunda. Ariko nkurikije uko bimeze, isoko rya kariyeri ry'ibiribwa ni irya mbere muri Musanze. Nuko isoko rya mbere nta suku yarimo ihagije, ariko nkurikije uko bimeze isuku irahagije, imeze neza, amapave, amajaride, amaparikingi, ndabona mbese rimeze neza, rimeze nk'aho Kigali muri make. Umuyobozi w'akarere ka Musanze wungirije ushinzwe iterambere ry'ubukungu Clarisse Uwanyirigira avuga ko iri soko baryitegaho byinshi. Bazaba bari gucururiza ahantu heza hameze neza, navuga ko baryitegaho kongera hari ubwiza bw'umujyi, ariko no kongera ubucuruzi muri uyu mujyi wa Musanze. Iri soko ry'ibiribwa riteganyijwe ko rizakira abantu 2,800, rikazatangira gukorerwamo muri uku kwezi kwa gatandatu. Ryubatswe mu mezi 5, ritwaye miliyari 3 ndetse na miliyoni 900 z'amafaranga y'u Rwanda. Tuje nshimye Imana, i Musanze mu Majyaruguru y'u Rwanda.